tashye ubukwe bwe bashiki banjye bari bakenye harimo uriya mwabonye kuri video mama wacu yari ahari igiseke cy'umubyeyi cyatwaye mama wacu ibyo ni ibihamya by'uko tutari twaramuretse no wa mukecuru bavuga ngo yaravuze ngo mbere yari arihe n'inkingo kucyagaragaye ubu nawe namubonye mununza muri video ubukwe bwabereye ikiruhura twagiye kwifotoreza Kacyiru ku kabindi niho hari hagezwe icyo gihe abo bantu bose ari uriya mukobwa twari twicaranye mutoya na mukecuru bose bari bahari hano ndi kubona ifoto uri kumwe na pasiteri ariko urabona ko nyine wari ukiri mutoya hano iruhande wowe ndabona uri kumwe na pasiteri ndetse n'umugore we n'undi mukobwa ku ruhande uwo ntago ari umukobwa uri ku ruhande ni mama wa Asia mama pasiteri uwo ni wa mu mama mwabonye Asia yahamagaye ku kiriyo akavuga ati uyu ni mama wacu papa yadusigiye n'uwo nguwo uwo ni mama wa Asia turabasuhuje kandi tubahaye ikaze mwakomeje gukurikira Cacana TV nk'ibisanzwe muzi inkuru imaze iminsi hari n'inkuru nabahaye ejo benshi ntimwayivuzeho rumwe ari nayo mpamvu nanjye byanteye gutekereza ntekereza kure ndagenda ndavuga ni ibi bintu koko ngomba gucukumbura ibimenyetso nkamenya koko niba viva avindimwe na tuwajene niba koko bari baziranye na mbere cyangwa barabonetse nyuma kuko twarebye mu butumwa bw'abantu bagiye bandika muri comment bega ibintu bagiye bavugaho byatumye nyine ni nabyo byatumye mvuga nti reka mbishakishe kuko ndibi ibi bintu niba ari byo cyangwa nidusanga viva ari kubeshya tumushyikirize ubugenzacyaha ubugire gute burebe icyo amategeko abivugaho niba koko agomba guhanwa niba yarabeshye koko nagiye rero ndicara ndareba numva ubutumwa abenshi bagiye bandika bahakana ibyo Viva yavuze ko atari ukuri ariko hakaba harimo n'abandi bagiye babyumva bakanabisobanura ibyo rero byatumye ngira gute byatumye ngenda navuga nti reka nkore ubushakashatsi yewe na n'ubu abantu baracyarimo bandika banditse ubutumwa bwinshi cyane koko ariko nanjye navuga nti sinakwicara nicyo gitumye nsubirayo so ndavuga nti reka ngiye mwisangire mu rugo aha ngaha turi ni mu rugo kwa Viva ndavuga nti reka mwisangireyo maze ndebe ibi bintu koko niba ari byo cyangwa ari ukubeshya nagiye mpera hehe nagiye urumva Pasiteri Théogène yakoze ubukwe mu 2011 ndavuga nti koko niba ari umuryango we akaba wenda we yari abizi kuko bo ubundi bavuga yuko nta kibazo bafite kuri Théogène nta n'ikibazo bigeze bagirana ahubwo ikibazo ni icy'abateguye protokole batatumye abantu bashyingura mukuru wabo cyangwa se umuvandimwe wabo nk'uko bagiraga gute byagombaga rero byatumye ngenda ndavuga nti ese ko kw'ibi bintu bari baziranye na mbere nagiye rero ndeba ubwo bukwe ndeba amafoto uyu Viva yari akiri umwana aha ngaha ndaje ndabireka n'amafoto ndavuga nti reka mbanze menye ibi bintu ibyo ari byo kuko nawe yambwiye ko bari kumuhamagara cyane bamutuka mbega urabyumva Pasiteri Théogène yari intwari yari umuntu mwiza mbega yafashije ndetse na benshi niyo mpamvu n'abantu kuba bakwandika ubutumwa bumeze gutya ntabwo wavuga ko abantu nyine bari mukuri nk'abantu bakundaga umuntu bari mukuri kandi kuko nta nubwo n'ubundi bateze kumwunga bakumva gukomeza kumukunda ariko nanone bakamenya ati ibintu koko byaba ari ukuri kuba ari ukuri ibyo nanjye narebye ibyo niyo mpamvu nabwiraga ibyo naboneye muri ubwo bukwe urumva niba abantu muri 2011 bari baziranye n'ubundi nk'umuryango bajya no mu bukwe baranifotoza
ndetse zimwe mu mpano zihabwa bamwe muri mu muryango we hari abagiye bavuga ngo kuba mudahuje so ngo ubwo nta sano ihari ariko ngiyewe nkanje wenda ni ku ruhande rwanje abandi bafite uko babyumva ngemba numva umuntu twonse iberi rimwe ngemba numva bari umuvandimwe kandi burangiye uramutse tuvuge uri nko tuvuge ngi uri umuryango nange ndu iwacu harundi ngendaje nshatse mu muryango wanyu cyo giye ntago yitwa imiryango ibiri n'ubundi umuryango bawihuje ubaye umuryango umwe niyo mpamvu rero nagenda mwigira ndavuga nti ibintu ko ndeba n'ubundi no mu bukwe ndeba bari kumwe uyu viva kiri n'umwana ndetse turaberekana amafoto amwe namwe yewe nura mukecuru mwabonye avuga no muri ubwo bukwe arimo no mu mafoto bifotozanya n'umuryango arimo ariko abantu bitewe n'ukuntu ibyo koko mwarabwanditse n'umuracyari kubwandika kandi koko nibyo niba mukunda umuntu nyine mugomba kukomeza mukabimwereka nta mpamvu ngenda bashyigikira kuba mwagira icyo muvuga nta nubwo ari itegeko ngo comment zize ari nziza cyangwa zize zihimbaza umuntu gusa turakora tugakosa kuba wakwandika ubutumwa bitewe n'uko ubyumva nyine igitekerezo se ni iki gitekerezo n'uko ubyumva ubutumwa rero nibwo bwangaruye aha butuma niyizira kwirebera viva mu rugo ubwo rero nkiriwe mvugana byishye reka bimwaze no kubyisobanurira kuko nawe yahamagaye n'abantu benshi bamwe bakanamutuka bitewe n'ukuntu bikundiraga mukuru we Theogene reka rero umuntu umwanya hanyuma nawe agira ikintu ababwira atangira bibwira nk'ibisanzwe hanyuma akomerezeho turakwakiriye kuri Cacana TV nubwo ndi iwanyu ariko nanjye kuri televiziyo ya Cacana ndakwakiriye urakoze cyane nk'uko bisanzwe nitwa Rugire Emmanuel akunda kunyita Viva haceho iminsi mike njye nawe dukoranye ikiganiro mu bigaragara abantu barakirebye na n'ubu baracyakireba bagize n'icyo babivugaho bamwe ariko nyine uko babivuzeho kubabikurikira hari ababizi hari n'abatabizi ibyo twavuze nkaba ariyo mpamvu kuri uyu munsi njyewe mbabwiza ukuri ikintu cyatumye ibi bintu bivugwa si uko twabivuze kuko Theogene apfuye nubaza ikibazo cya mbere aratangira abaza ngo kuki mbere atarapfa mutabivuze asubiza mvuga ko impamvu tutabivuze twabivuganaga hakatubwira ko afite igihe azabivugira kandi ukunda umuvandimwe ntiyakwereka ikintu arimo kimufitiye inyungu ngo uvuge ngo ugiye guhangana nawe ukivuge ndibaza aho ubwiyo mba naranabivuze akiriho atarabivuze tutarabyumvikanye aribwo ntari kuba mubereye umuvandimwe icyo ni kimwe icya kabiri undi akavuga ati se iki nicyo gihe cyari igihe cyo gutangaza ibi bintu abantu bakibabaye abantu bakiri ku kiriyo nabwo nkongera nkagaruka kuri cya kibazo cya mbere kivuga ngo ibyo muri kuvuga tutavuze kuki ibyo tutari kurindira nabyo mukavuga ko atari cyo gihe kitari cyo kubivuga kuko ibi bintu byose mubona biri gucacana biri guturuka ku kibazo cy'uburyo tutahawe uburenganzira bwo gushyingura umuvandimwe wacu n'umuvandimwe abantu bari kuvuga ko kuba mutangiye kuvuga ibi ngibi wari ukugira ngo mwibonere ku mitungo ngo ndetse mukaba munashinyagura ngo mushinyagurire umuryango oya ibyo narabihakanye nta mitungo turi gushaka kuko Theogene afite umugore n'abana kandi bisezerano natwe dufite uburyo dushaka ubuzima nta no gushinyagurira umuvandimwe wacu ndabanga urugero twebwe twagiye kwitabara twese famiye twuzuye kwa Steri turi abantu 29 ariko natangajwe no kubona mu butumwa araba ari kuvuga ngo ntitwanagezeyo ariko ibyo muri kuvuga ni ukuri kuko ntimwatubonye twatabaye nk'abafana cyangwa abandi bantu bashungereye kandi turi umuryango icyo ni kimwe mu cyateye gutuma ibi bintu bishyirwa ku mugaragaro icya kabiri bari abana Theogene yabyaye njye ndi se wabo bafite na ba nyirasenge abo bana bakuriye muri ibi bintu byo kuvuga ngo bimeze gutya na gutya nk'uko byavugwaga mu itangazamakuru byaba ari ikibazo kindi kandi gikomeye abandi bantu mfiteho ikibazo mu butumwa ni abantu bari kugenda batanga ubutumwa bavuga ngo umuntu muvindimwe kuri nyoko
ngo nubundi ntimuba muvindimwe sinibaza niba mwiranga mimerere no mu bitabo by'u Rwanda ufite n'umuntu uretse wo kwa nyoko muvukana kwa nyoko wanyu ba mama wanyu bavindimwe sinzi niba babashyingira nago babashyingira mamuvuka ababizi ubwo bazatubwira noneho ngewe twabaye mu ndimwe twonkiberere imwe ariko nyina abantu bafite uko barema amasano nge isano ryanje narinzi ko ari umuvandimwe wanje abandi babyite uko bashaka ikindi cya gatatu hari abari kuvuga ngo kuki tuje iki gihe tukaba twaramwihakanye akaba yarabayeho mu buzima bubi ariko abonawo mita mbabona kuko abo nabamunzi kubyatangazaga muri social media kuko abamunzi imbere ya hose n'abamunzi mu buzima busanzwe twabanaga nawe twari kumwe ikimenyetso gifatika nuko yakoze ubukwe muri 2011 uri kuri channel yiwe ubwo bukwe bungaragazamo bukagaragazamo wa mushiki wanje twari turi kumwe ubwo duheruka gukora ikiganiro bukagaragazamo n'uriya mukecuru twari turi kumwe mpora mbigarukaho umuntu wahawe kado y'umubyeyi ni mama wacu umuntu wahawe ingofero n'inkoni by'umusaza nawe ni umugabo wa mama wacu ni ukuvuga ngo twari duhari abandi bavuga ati se ko yabyaye mwaramuhembye mwebwe ntabyo muzi kuko mumuzi kuri televiziyo nabahaye urugero na mama pasteli namwe arakumera neza muzamuvugishe tumwihanganisha nk'umuntu wapfushije umugabo kandi akunda yagiye kubyara umwana we wa gatatu bita Hiro yafashe abana basiga kwa mama wacu mukove ajya kubyara bajya kumutora ibindi bavuga ngo yarabyaye ntitwamuhemba rwose ntago babizi pe ko wari ufite icyo kumuhemba yaramuhembye anubwo byari ngombwa kubijya kuri kamera ni ukuvuga ngo uriya muntu ni umuvandimwe uriya mudamu we ni umukazana wacu ngende umugabo wabo mukureho urujijo mwitukana mwibwira abantu nabi ushaka iriya nimero ntago bayashyizeho ngibi yo gutukaniraho iriya nimero niyo kuganira kufite icyo atari kumva neza akakimbaza nkamusobanurira ku byo mbashije kuba nzi n'ibyo naba mfite ku muvandimwe wanjye aho ngere yaha abagututse bagera barenga batatu bakwihamagarira n'umwe live kuri telefone mu byukuri wowe uri kubyitwaramo gute nk'umuntu uri kwakira ibyo bitutsi nk'umuntu twashyizeho nimero yawe munsi y'ikiganiro ese birabakubangamiye tuyikureho cyangwa tuyireke bakomeze bakwibariza icyo bashaka kukubaza oya ntago bimbangamiye kubera ko iyo ushaka kumenya ukuri uca amazimwe uri kumpamagara nkamwitaba harimo nabo turi kuganira nkabibasobanurira bakambaza ibyo bibazo ikibazo cya mbere nahuye nacyo ni cya kindi ngo kuki utabivuze nkakimusobanurira nkanavuga ko niyo mbivuga njye nari kuba mpemukiye umuryango kuko yambwiraga ko afite igihe cyabyo icya kabiri iki se nicyo gihe cyo kuvuga ibi bintu kikahita gisubizwa na cya kindi cyo kuvuga ati ibyo muri kumbwira ko ntavuze igihe cyabyo cyari cye nkumva ko niri ngibi twe twababajwe n'iki n'urupfu ndetse n'uburyo twatabaye nk'abashungerezi cyangwa abafana kandi turi umuryango urumva nagombaga no kubivuga mu gihe kitabaro abantu bakibikurikirana ikindi gikurikiye rwose batuze nta mutima mubi nta kintu tugambiriye kibi ku muryango wa Pastor Théogène ubwo icyo dushaka nuko abana bamenya ko duhari nk'umuryango abandi bagendera kuri ya masano yo kuvuga ngo muvindimwe kuri nyoko nabyo ubwo tuzabisobanukirwa niba umuntu muvindimwe kuri nyoko koko ko ntacyo mupfana ariko giye mu kuri kwanjye nk'uko nabigaragaje ndi murumuna wa pasteri natashye ubukwe bwe bashiki banjye bari bakenye hari muri ya mwabonye kuri video mama wacu yari ahari igiseke cy'umubyeyi cyatwaye mama wacu ibyo ni ibihamya by'uko tutari twaramuretse na wa mukecuru bavuga ngo yaravuze ngo mbere yari ari he n'iki ngo kucyagaragaye ubu nawe namubonye mununza muri video ubukwe bwabereye ikiruhura twagiye kwifotoreza Kacyiru ku kabindi niho hari hagezwe icyo gihe abo bantu bose ari uriya mukobwa twari twicaranye mutoya na mukecuru bose bari bahari hano ndi kubona ifoto
uri kumwe na pasteur ariko urabona ko nyine wari ukiri mutoya hano iruhande wowe ndabona uri kumwe na pasteur ndetse n'umugore we n'undi mukobwa ku ruhande uwo naga ari umukobwa uri ku ruhande ni mama wa Asia mama pasteur uwo ni wa mu mama mwabonye Asia yahamagaye ku kiriyo akavuga ati uyu ni mama wacu papa yadusigiye nuwo nguwo uwo ni mama wa Asia kubera iki muri iyi foto uri mu bukwe bwa mukuru wawe kubera iki utambaye ikoti ukaba wambaye ishati bisanzwe no kuvuga ngo njewe nayo navuganye na Grand Frere ambwira ko amakoti yo kwambara yavuye mu mugi ahitwa kwa Noheli kuko niyo wari wamwambitse arambye ati wova uta uze mu rugo urambara ikoti ariko nyine narahageze ansobanurira ko amakoti abandi bamaze kuyambara arambye ati nta kibazo ntahe ndamwe nta kibazo ndataha ubukwe nambaye gutya shati nayo icyo gihe yari nziza abantu bari kuvuga ko ngo pasteur yabeshye bakaba ari nabyo cyane batuka baziza aha ngaho ndagira ngo mbakosore ntago pasteur yigeze abeshya kuko ibyo yavuze byose yari afite uko abiziranyeho n'umuryango twebwe twarahuraga tukabiganira na bari abakecuru mu buhamya batanze bumvise ko hari abo yohererezaga n'amafaranga mu gihe babaga bashaka kubaka aho mukecuru wavuze ko leta yamwubakiye muri mu kumufasha yubaka na pasteur hari amafaranga yamwoherereje kandi uretse abantu wundi bakurikira ku itangaza makuru pasteur bari babizi ko ari umuvandimwe wacu ale comment imwe yagize ni umugore niba atari umukobwa ariko amazina nabo nyarari umukobwa sinzi ne wena nayo basomera ariko ngenda yibuka reka ariko nyirebe nibyo byiza ariko nyirebe yidusomere yavuze ngo uwo muhungu bavindimwe ngo nge ndabazi ngo ndetse yigeze kuza izaza ari mu modoka ari kumwe n'uwo mukecuru nge narabiboneye ubwo urumva ko uyu muntu byanze bikunze wasanga ari uwaho hantu wabibonye ni ukuvuga ngo abantu benshi rega urabizi ku mbuga nkoranyambaga abantu bahita basubizaho bashyiraho ubutumwa nibo bake kurenza abareba ntibavuge ariko ubutumwa ni igitekerezo hari abumvaga ko ibi bintu utari kubivuga ari nabo mpamvu bakubagiye banaguhamagara bakubaza kuki ibintu bivuze koko tutararangiza n'ikiriyo impamvu ibi bintu mbivuze nagiye nyigarukaho nuko n'icyambere kibazo cya mbere kibaza ngo kuki utari warabivuze icyo ni igisubizo cy'impamvu none yitumye ibi mbivuga twe ntago tubivuze kubera yuko Theogene yasize atabivuze tubivuze bitewe n'uburyo kwafashwe mu gutabara umuvandimwe ndiho ndabigarukaho hari n'abari kuvuga ngo sinatabaye ntago bari kumbona kuko narindi nk'indebereze kandi njye ukuntu nabyumvaga numvaga ku isanduku hari bubanze umudamu wa pasteur n'abana be nanjye nkakurikiraho nka murumuna we ese ubona ikosa hari yaryarabaye kuko byanze bikunze pasteur Theogene akomeza ruhukira mu mahoro yagiye nk'intwari yewe yakoze n'ibintu byinshi tuzahora tumwibukira uko ubutwari bwe n'amagambo yagiye atwigisha nituyakurikiza ndabizi tuzabantu babagabo ahubwo ubona biriya bintu kuba wenda byaragenze kuriye amakuru mfite nuko pasteur akiriho yanabitagaho uko ashoboye ngena nabayiwe akanabashyira imbere mu bintu byose yakoraga akamenya niba mumeze neza ese kuba wenda muhango wo gushyingura ari nacyo kintu cyabaje nubwo abantu bari kuvuga ngo mushaka ngo imitungo mushaka iki ubona ikosa ryo kuba mutarashyinguye umuvandimwe wanyu nk'uko mubyifuza ubona iryo kosa warishinja nde ikosa rya mbere riri mu bantu bari bashinzwe protokole kuko 50-90% bari bashinzwe protokole ku kiriyo cyo mu rugo bari banzi banatuzi ko duhari 50% bari bari kuri protokole yo y'inyarugenge mu kumusezera bari bazi ko duhari hari n'uwambwiye ngo nimubwire amazina na nimero ya telefone mubwire n'amazina ya mama wacu umwe natwe ejo mu kumusezera
tuzagira ikintu tuvuga ndabimubwira uwo yabyirengagijeho nyine birarangira umva hano ndi kwabona umuryango dure na wa mukecuru nawe hano mu ifoto uwo ngo uteza agatambaro kandi imibara ry'umutuku ni wa mukecuru uwo ngo umwegere bamwita bucyana Martin niwe wahawe iby'umubyeyi wegere pasteur kuri abo bicaye hasi uwo muri kubona wa gatatu muri abo basutamye yamba umukenyero ni wa mukobwa naye twari twicaranye mu kiganiro cyatambutse uwo wundi na umwegere ni mukuru we nawe ni mushiki wanje bavindimwe n'uwo nguwo urumva uwo muryango twari duhari iyo ni ifo iyo ni video ni amafoto ya 2011 abo rero bavuga ngo twari twaramutaye barabeshya ntabwo twamutaye ni nabatazi ukuri kuko abazi ukuri twabanaga ba inshuti za hafi za bugufi barabizi ko twari turi kumwe njye nahoze mbigarukaho iyo nabaga ndi kumwe nawe muri salo yavugaga ati uyu ni murumuna wanjye aba yigiriye mu kazi ke akavuga ati mfite uburyo nzabigorora ibyo bintu rero sinabyo byari biduteye ikibazo ikibazo twagize ni uburyo twahejwe tukabuzwa gutabara nk'umuryango tukabona hari ikindi kintu gishaka gusa n'igikomeza gushorera cya kintu impamvu nabyo twabivuze mu gihe muri kuvuga ko mwe twabivuze twihuse nuko hari n'irindi kosa muri kudushinja ry'uko tutabivuze n'ukiriho n'uwitabye Imana akiriho nuko uvuga ngo ikosa twakoze ryo kwanga kubivuga uwitabye Imana akiriho ntago dushaka no kwanga no kongera kurikora ibyabaye bita byararangiye bitari ariko nkurikije uko wari wabivuze nabwo ari ikosa mwakoze kuko wavuze ko mwari mubiziranyeho yuko utagomba impamvu ndi kuvuga ko ari ikosa nuko nuri kubitubaza we abyita ikosa ahubwo ngiye kuri nge byari no kubikosa iyo mbivuga kuko wenda nibyo yaragezeho byashoboraga kuhita biba kidobya bikazana izdebe impagarara biteje iyaba none hahari njye naramubwiraga kandi ati ibintu rindira nzabigorora nzabishyira mu buryo uri petit frère uri mwene mama twe konsibere rimwe twakoze urugendo rumwe nta kibazo niyo mpamvu giye nk'umuntu wakundaga umuvandimwe we n'umuryango we ntago nari gufata ibintu ndi kubona we ari gukora kandi bimufitiye inyungu bifitiye inyungu n'urugo rwe ngo njye kubivuga niyo mpamvu yatumye nyine umuntu atabivuga arangije naho ibyago biratugwira apfurupfu rutunguranye ntamya kigiye runako yari yarihaye noneho kandi kantu uwo mushiki wanjye nkweretse uriya twakoranye ikiganiro hari igiterane pasteur yari aherutse gukoresha haranya bugogo bita muri marathon cy'ibiyobyabwenge igiterane cyararangiye uwo mukobwa abo bari bari kumwe aho bakorana muri Nyabugogo arababwira turiya ni musaza wanjye reka ngende musuhuze yaramusuhuje aramubwira ati mushiki wanjye humura ubungubu ndi gukora ibintu byinshi ndi kwita ku rugo n'umuryango ariko namwe umuryango wanjye igihe kizagera ibyanyu nabyo mbishyire ku murongo murabizi yuko mbazirikana abantu bakorana n'uwo mukobwa haba ari Nyabugogo barabibonye iyo nsuhuzanyo n'icyo kiganiro kibaho na madamu bari bari kumwe ubwo rero mutubabarire murababaye natwe turababaye kandi cyane n'isezerano mpaye abantu bose bari gukurikira cyacana TV nuko ibi bintu byo kuvuga kuri uru rupfu rwa Theogene n'uburyo twamuherekeje nta yindi TV nta kindi kinyamakuru cyo mu Rwanda gifata video cyangwa gifilima muzakiboneraho uretse kwa cyacana na Yongwe TV twagikoranye muzareba ibyo abakeneye kuzamenya ukuri ndahari abo babyeyi bandi barahari na mama pasteur namara gukomera nawe arahari kuko ndi kwifuza ko igihe azaba akomeye ameze neza yazagira icyo abivugaho gusa mama pasteur we nanje reka mugarukire hano muri bino bintu byo kuba umuvandimwe wawe mutaramushyinga nk'uko mwabyifuzaga
mama pasteri na urabizi umuntu ababaye kura kandi kintu cyabaye hari nabahita bagwa muri koma ariko abwo yagize no kwihangana gukomeye ntabwo mu byukuri mu byerekiranye no kubitaho hatabonetse bari abantu bari muri protocole hari ya rwose waya kuko hari nta wundi muntu wakwitaho kuko hari rwose uzarebe no mu bukwe na ari ubukwe bibaze ko no mu bukwe utumutwe n'abantu bawo babavandimwe bakabaza ukabutababona none nibaze none uko buri umuntu birabaje ariko banza utekereze kuko umuntu agiye uzi neza ko atazagaruka kandi mwabanaga ni ikintu gikomeye ibyo ndi kubyumva dukomeza no kwihanganisha mama pasteur nyuma yo kubona ubutumwa bumeze gutya bagutuka hari nabagiye baguhamagara bagutuka uti inkura waguhamagaye umusanza akubwira ati yari intwari yacu aragutuka cyane kugeza ubwo wanageze uracece kuramwihorera ugiye gukora iki ubu ngubu cyo ngiye gukora nuko mbizi neza ko ibi bintu nta kinyoma kirimo ndi mukuri kandi kindi nuko igihe uku kuri mutangiye ari cyo gihe kuko niho icyatubabaje nk'umuryango n'icyabaye cyabereye ntago rwose ndabibamenyesha sidushaka imitungo nta nicyo dushaka ku muryango w'umuvandimwe icyo dushaka nuko umuryango wacu ukomeza ukaba umuryango nkuko twamutahiye ubukwe tukamutabara kugira ngo nihagira n'ikindi gikorwa kiba tuzisange muri uwo muryango ibindi birenze ibyo amakuru asesu yafitwe n'abakecuru muraza kugenda mubona mu mafoto kuko nuriya mukecuru wagaragaye kuri TV mwitabaro bita Shangazi muraza kumubona mu mafoto y'ubukwe nawe yari ari kumwe n'abandi bakecuru abo ba mama wacu baraziranye banabanye kera hose na mbere y'ibyago byagwiriye u Rwanda bari bari kumwe baziranye none tukiri aho ngaho ku kiganiro cyabanyijwe kiri kiganiro twakoranye turi kumwe n'abari abakecuru ese mu by'ukuri umuryango wo nukibona buriya uburyo babyakira nta kintu bishobora kubatana kuhindura mu mubano mufitanye cyangwa mwebwe n'ubundi umuryango muracyawukomeje oya umuryango turi kumwe kuko tugomba no guhura ibi turi gukora no kugira ngo imiryango ihuzwe cyane ko na mapasiteri nta ruhare yabigizemo kugira ngo bire abibe ibyishwe na protocole kandi n'umuryango nta uhakana arabizi ko umuryango hari niyo mpamvu rero ibi kandi ikindi mpamvu byaciye no kuri ama video nuko twagerageje no kubikoresha mu muryango abari bari kuri protocole ntibabiha agaciro ahubwo bakabiha urwuho rwo kubisunika ariko nyine bizakemuka njyewe njya kugukoresha ikiganiro turi ku rusengero kugira ati tuganire hari umugore nuko njye ntago abantu bo muri ADPR imbazi ariko nakundaga no kumubona ari wagira ngo ari muri gahunda yaje arambuza arambwira ati uwo muntu wimuha ikiganiro ntago byemewe biriya bivuze iki byo kugira ngo kuguha ikiganiro nyine ngo ntibyemewe birabivuze iki ni ukuvuga ngo abo bantu ni abantu bari bari kuri protocole kandi bazi ibintu byose noneho bo bagashaka kwanga ko bigaragara nkumva ko bashaka kubera ko njyewe mbere yo kumuvandimwe menya ko yitabye Imana muri iryo joro ku manywa yaho inama yabaye nahagurutsemo mu nama ndi kumwe na mama wacu umwe ibyo bintu byose ndabibasobanurira ahubwo nyine kubibabwira niho umutekano wabyo no gukomeza kubizinzika bo bahise bawukomeza barangije batanga amatangazo ko nta muntu wemerewe gukoresha televiziyo umuntu batahaye batatanze n'abagabo bari abantu bo kuri protocole kuko itangazamakuru riremewe mu Rwanda kandi umuntu agomba kuvuga amarangamutima ye nuko yafashe ibintu twebwe ibintu byatubabaje guturuka umuvandimwe yitabye Imana kugera tumushyinguye uriya mugabo we waje akanya aka kamera ngo arebe amashusho nagufashe ngo abanze yumve ibyo wavuzemo biriya byo bisobanuye iki bari abantu bari benshi hari abantu bari bafite ibintu utamenya uwabibatumye cyangwa icyo bari kugenderaho ariko mpamya ko ubwo bariya nibo bari bazi ukuri
gufatika ikibazo bona kiri muri ADPR cyangwa kiri kuri abo bantu kugiti cyabo aha biragoye kubera ko uri ya muntu yashingwe n'itorero cyo nicyo cyambere yari umukozi waryo icyakabiri hari abari bashinzwe guhamagaza imiryango abo barayihamagaje kukomamya ko n'ubuyobozi bw'itorero ruri ya rupapuro basomaga bari bugira icyo bavuga hari aho rwari rwavuye kuko si itorero ryarwanditse ariko ku itorero nanone nkanenga abakozi b'Imana bamatorero bari bari muri iyo nama nkahaguruka nkabivuga bobo ntibagira icyo bakora ngo batange ubuvugizi ku bandi babakuriye bababwire ko icyo kintu gihari ahubwo bakakwamagana ahubwo bakamagana nk'ubu ngubu biragoye biragoye hari n'umupasiteri ngo wamanutse abwira abantu ko ngo hari muri umuntu wa Theogene ngo uri kuvuga ibintu bitagakwiye kuvuga ariko urumva si uko we yari kuvuga kukiri ahubwo ari kuvuga ati ibi bintu tubikoreye iki tubirangize gute aho ngabo bose bagiye babikavaringa bagiye babyorosa barabyorosa ikintu twababwira Imana ibababarire Imana ni umunyembabazi kandi yicaye ku ntebe y'imbabazi igomba kuba ibabarire nawe ari kuntu uyu muntu ngo yitwa ubaye kamikazi divine yataye kuri comment muri iki kiganiro ngo ko nta mazina ya se y'uyu muviva ariho ese umuntu akwihakanye si uburenganzira bwe none muje kubivuga ngo tubamarire iki ko yabaye mayibobo muharise urumva kuvuga ko ari impfubyi yarabeshye iki uwo nguwo ikintu namusubiza njye Theogene ni mukuru wanjye icyo cyo kwirangamimerere cyo avuga ngo ko ahari hose nta kintu kiriho ubwo ababyeyi banjye nibo babizi wenda njye ni nabyo byiza kubera kubwo wasanga ndi wenda ndi n'umunya Ethiopia cyangwa ndi n'umugande mama wasanga ariwe waruzi papa ariko njye icyo navuze nagarutse uko duhuje mama ikindi gikurikiye aho ngaho kiriya cyangombwa nta nubwo ari wowe cyandika kiriya cyangombwa si bya gipuriti kirembo ikindi musubiza aho ngari kuvuga ngo ko twamihakanye yari mayibobo bigaragare ko nawe atamuzi ahubwo amuzi ku itangaza makuru ko nge nababwi none se ubu nkanje nibarize nanjye akabazo gatoya sindi muri umuntu wa Theogene cyane none se ubu imyaka 8 ndusha urumva hari cyo ngiye nari kumufasha niba yari muri ubwo bubobo cyangwa niwe wari uri kumfasha nubundi si nibyo byose bivuze ngo binyikoma kuko ngiye singe wari kumufasha ahubwo we niwe wamfashije kandi wagombaga no kumfasha noneho nabo banyina wabo impamvu wo ngo watanamuzi nuko atazi nubwo bukwe guturuka 2011 pasteur asezerana abo bakecuru bose bari bahari ikindi gikurikiyeho rwose bihangane be gusubizanya uburakari nta gikuba cyacitse ntabwo turi gushimira barakaye nge bambwiye ngo bamfunge turababaye nta muntu wagufunga kuko uri kuvuga ukuri ngo nge nabateza amatwi ngo bamfunge kuba nabateza amatwi sinza abantu wenda niba bagira ngo wenda abo bafunga bo bararenganye ntabwo abantu bafunga cyangwa se inzego z'umutekano zishinzwe gukurikira ibyo bintu mu Rwanda uretse gato mu Rwanda ikintu tuzi ubutabera burakora neza urumva burakora bafunga umuntu acyaha umuntu iyo afite icyakurikiranweho bamugenza icyaha akabisobanura yahamwa nacyo agahanwa yanagirwa umwere akataha yana yewe hari nabahanwa ibihanwa bakababarirwa mu Rwanda ubutabera akurikira kubera ubutabera bw'u Rwanda bukoresha ukuri ntago wavuga ukuri ngo kuzira ahubwo yuvuze ukuri kujya ugabanyirizwa ahubwo n'igihano byo bintu warubiza umva uku kuri iyo nyuma kuburana bakorega ikintu icyo kintu uti ntiwirirwe ushinzego ntiwirirwe urushyinyiko ugahitukereza inkiko bigabanya ibihano twebwe rero imanzi byo tubivuze turi mu kuri kugira ngo wenda murebe n'ukuri turaza no gushyiraho amafoto amwe ariko reka tumarangira ahantu mushobora gukura iyo video y'ubukwe bwose barajya kuri channel
ya Inzauke TV umutwe w'iyo video uranditseho ngo udushya twaranze ubukwe bwa pasteri Theogene iyo video barayibonaho barambonaho baboneho wa mukecuru aboneho wa mukobwa baboneho nabandi umva barabona nabandi rwose kandi bakure urujijo rwo kuvuga ko ngo twari twara mutaye mu muryango nuko uvuga rero byakomeje guhindura ntuza byakomeje guhindura poretse angaha comment zirahari nyinshi sinaharaye nyinshi ntago zabura uri ya muntu yarazwe ntago zabura kandi yakurikiranwaga niyo mpamvu n'ikintu comment rero nkubwije n'ukuri cyo nago nazisoma ngo nzazirangize abantu mbega bafite uko bayibonye ariko icyiza gihari video kuko mwe mwavuze ngo ni nacyo cyangaruye rega ko ngiye nagenda cukumbura mwe mwavuze ngo ni gute mbere hose mwari kandi ngo bigaragara ko abantu babatanumvise ikiganiro ngo bakirangize kandi abantu bacyumvise bakakirangiza impamvu mbere mutagize icyo muvuga mwaragisobanuye ikindi kandi kigaragaza yuko mbere mwari munahari muri na koroze ku muryango nuko 2011 Pasteur Theogene akora ubukwe nuko ngiye nabyigenzure mu mafoto ndabibonera muri gufata amafoto nubwo bukwe buracyahari muri kuri cyane ntabwo bagiye kubusiba none aha ngo nuko tuzi niyo babusiba hari ababubitse ahubwo bo ikintu bakora tubabaye twese ninagomeza kudutuka ubundi nimero nigumeho buriya ngiye namaze kubyemeza ko ngiye muvukana kuko ngiye nabibonye ntabyigenzura rwose rero nimara kubigenzura rero abantu nibareke kuvuga ngo ikindi kandi nikomeza kuvuga ngo ni ugushinyagura kuko nta muntu wishinyagurira niba umuntu nyine ngiye nyimara kugenzura nkamenya yuko amafoto na video byose birimo nkari bicyangombwa ngiye nkabibona jewe nabwo navuga ngo umuntu ari gushinyagura kuko nta muntu wishinyagurira yaba waruzi ko niyo wanditse comment uvuga ngo ari gushinyagura ahubwo no uri kumushinyagurira kubera ku muryango nuwe sinzi rero ukuntu umuntu yakwishinyagurira mujye mureka tubeseriye ahubwo tugenzure ture ku mpande zose hanyuma ikindi kandi nta muntu wo mu muryango we numwe bafitanye ikibazo nta numwe mutanabitwara uko bitari ahubwo ikibazo gifitwe n'abantu bari muri protocole kugira ngo wenda n'indi protocole izaba bazakora bajye bamenya kubanza bamenye ngo ibyo bagiye guprotocola barabizi cyangwa ntago wabizi ari nacyo nagarukagaho muri iyo nama mbabwira ngo ubundi njye nari natanze icyifuzo ndavuga ni mubari guprotocola hakaba harimo abitorero ab'inshuti ze hakaba harimo n'abo muryango icyo kintu nakigarutseho niyo mpamvu rero batubabarire be gutukana kuko njye ndababaye n'umuryango wanjye urababaye kandi ikintu kitubabaje twese duhuriyeho ni ukuba twarapfushije umuvandimwe tukamushyingura nk'abafana cyangwa indorerezi kandi ari amaraso yacu abandi nanone banariza amasano abigumana uko babyanariza wenda hari abafite imiryango itemera abo bavindimwe kwa mama wabo ntiwamenya uko abanyarwanda tumeze ariko njye mu myumvire yanjye nuko nakuze uretse n'uwo muvindimwe kuri mama mwose ibere rimwe n'abantu bavindimwe na mama wawe abana babyaye baba ari abavandimwe bawe ese wa mugore reka twibaze ikibazo bavuga ngo nago muvukana unakunga umuntu muvukana kuri mama wawe ngo nta sana n'ibihari buriya wowe uri kureba kino kiganiro ngarukeho nk'umuntu muvukana uvukana na mushiki wawe kuri mama wawe harya buramwarongoranara byibaze ibyo binuze kubyandika muri comment ureke kwandika ibintu mbega bimeze nk'aho utasobanukiwe ikiganiro neza kandi wakibonye ahubwo se tukiri aho ngaho umuntu uva indimwe na mama wawe n'umuntu uva indimwe na papa wawe ayo masano bayabara mu bisekuru bya kangahe ku buryo bavuga ko uwo muntu ntacyo bapfana
cyangwa se mu muco nyarwanda isano n'iki kuba umuntu afite icyapfana n'undi n'iki mbere yo kugira ngo rero umuntu avuge nabi abanza atekereze kuri icyo kintu kuko bamwe nibavuga ko abo bavukana kuri nyina ntacyo bapfana nabo turagiraho tubashyira nuko tubafata kandi kutari kwiza urujijo urujijo ugomba kubakuriraho nuko nta mitungo icyo ushaka turashaka umuryango kuko abantu bose bari kwibaza ngo ubundi se ngo murashaka iki comment niko zaje zigiye no kumena telefone rero niyo mpamvu urwo rushisho umuntu yarubakuriraho aruvyo na mitungo nago turi kugabana twebwe iwacu n'ubutaka burahari ubwo naho mama zagabana bazaze mbaheho kuko mama nawe afite havuka hari n'isambu nzamenya ko mfite abana nimba ndi nubatuza mbatuze nimba ndi nugurisha nkabagurira n'ishati nka se wabo mbikore nta mutima mubi ngiye mfite ku muryango wanjye nta nicyo nenda guhungabanya ku mibereho myiza yabo hari none abonye wanditse ubutumwa avuga ngo ndi gukora ubusanga abana bagiye kwigira muri Amerika na Canada umutima rero nuko nabonye uko musubiza icyo bamenya cyo nanjye ndishima kubona abana banjye bageze hehe ibwota masimbi nkajyana nabavugisha mvuga nti ndi papa wanyu Nkuga abantu bose dore nk'uyu nguyu ngo Mary Noella ngo muri cyagiye yari mayibobo ko mutaje mwitangaza makuru mwarihe inzara no kubura aba ahaba bimumereye nabi mwarihe arapfuye murabonetse murashaka iki se nyuma y'urupfu rwe ibi ngibi nago kuko abantu bose ari byo aribyo bari kwibanda kuvugaho ndumva message ni zimwe n'ubundi ubwo twabasubije ubwo rero ndumva ikindi kirenze aha ngaha wenda ramahe ni tugira ibindi bintu tumenya tuzababwira cyane ko na nimero ye iri hari munsi y'ikiganiro kandi mugabanye gushinyagurira umuntu ahubwo ari mwebwe ikindi kintu abantu mugabanye gushinyagurira umuntu ari mwebwe kuko ibi bintu birababaje kuba umuntu yababwira ikintu mwe niba mukunda umuntu nyine muramukunda na waramukunda ariko mwishaka kumva yuko ari gushinyagurira ubundi umuntu ari nange harabanyise ngo ndi umusazi ngo ni mfungwe ngo ni iki ngo kugingwa kuba n'abateza amatwi ndagira ngo mbabwire ko ntaryi wabo icyo kintu cyo bacyumve si ndi wanyu ibyo bintu mubyumve niba umuntu yambwiye ati ngwino unkoreshe ikiganiro gutya ngiye nivugira ikindi ku mutima ntabwo ugomba kuza umbwire ngo ndi umusazi kuko nawe cyangwa mbwa kindera wambonanye n'abantu bahamagara batukana bihangane umuntu ahamagara wenda ashaka kumenya ibyimbitse n'ikibazo yumva yambaza ariko gutuka umuntu kubabyeyi iki abantu bumva ibintu kandi umuntu arababaye afite ikibazo cye nge wenda umutima wanje kuba naravuze ibisuko ari ibindi naburanaga nagira ngo ari twe n'umuryango bamenye ko ibintu bitagenze neza abantu bumva ibintu mu buryo butandukanye ariko nibura hajye habamo na discipline discipline mu ndege sawa murakoze sawa murakoze rero ni tugira ikindi kintu tumenya tuzakibabwira murakoze cyane niba warakanze subscribe aho muri iyo kuri iyo buture bitukura munsi cacana TV zagikugezaho amakuru meza kandi yizewe ndagira ngo ubwire ko nubwo mwivugisha gutyo nta makuru y'ibihuha nzigera mbaha nzajya mbanza nshaka kwimenyetso bifatika kandi amakuru atandeba nanjye ntago nzajya nyareba murakoze cyane.